bati ndetse na Gatabazi Gatabazi wahoze ari governor Gatabazi saba umukono nuko nubwo nawe naramuhamagaye Gatabazi iki yasize ibintu yasa naba ati nawe uri umukono uri igisambo gusa no ugomba kuba utazi n'icyo uri cyo nyuma y'uko mu minsi yashize Jean Marie Vianney Gatabazi yagaragaye mu birori byo kwimika abakono ni birori byateje saga mu gihugu ubu irengero rya Gatabazi uyu wabaye minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu rikomeje kuba amayobera haribazwaho Gatabazi Jean Marie Vianney uyu wabaye minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu nyina akaba na guverineri w'intara y'amajyaruguru umaze amezi abarirwa mu munani ataragaragara mu ruhame ndetse irengero rye rikaba rikomeje kuba amayobera hari amakuru akomeza gucaracara hirya no hino avuga yuko ngo uyu mugabo ashobora kuba afungiwe ahantu hatazwi ibi bintu bimeze bite ibi bintu waba warabashije kubyibazaho weho njyewe niyo mpamvu nateye intambwe nkacukumbura ibigendanye n'uyu mugabo nawe aherereye n'ibi bikomeje kuvugwa hirya no hino nyemerera tubanze dutumikira badutumye ubundi tuze tubive imuzi n'imuzingo ntugiye kure twitwa Rwanda Breaking News ntukabura amakuru kandi duhari mu bihumbi 2012 ubwo hatangiraga ishuri rya IBTC Film and Design School ryigisha gufata amashusho gufotora no gukora film ntawatekerezaga ko byagera hanga hose ubu abarisohotsemo bayoboye uruganda rw'amashusho aha mu Rwanda no muri East Africa n'abakozi b'ama televiziyo ni barwiyemeza mirimo bafite n'ibindi byinshi bakora abangabo bose bigaga bicaye mu ishuri imbere ya mwarimu ubu noneho IBTC Film and Design School yabise ku rundi rwego iri kwigisha benshi vuba kandi neza kurusha mbere impamvu nuko ubakoresha ikoranabuhanga ryo kwigisha kuri internet online dore ikintu ukora hamagara kuri 078854 332 cyangwa 072-854-332 cyangwa unabandikiye kuri WhatsApp kuri izi nimero zombi bakubwire uko wishyura amafaranga y'ishuri ukimara kwishyura baguhereza link ya Google Classroom ahasigaye ufate amasomo yicariye iwawe cyangwa mu kazi wambaye za ecouteur bakwigisha buri bwoko bwose bwa za software bakoresha mu majwi n'amashusho bakwigisha kandi gukoresha kamera mu buryo bwose wanasura urubuga rwabo rwa wa.ac.rw nkuko natangiye mbigarukaho reka ngaruke ku nkuru n'ubusanzwe ibigarukaho byimbitse yakozwe n'ikinyamakuru kitwa bwiza.com ni inkuru yahawe umutwe ugira uti irengero rya Gatabazi wabaye minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu rikomeje kuba amayobera ni inkuru ikomeza igira iti haribazwaho Gatabazi Jean Marie Vianney wigeze kuba minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu na guverineri w'intara y'amajyaruguru amaze amezi abarirwa mu munani atagaragara mu ruhame ndetse irengero rye rikomeje kuba amayobera mu ntangiriro za Kanama 2023 nibwo uyu mugabo yatangiye kutagaragara mu ruhame ndetse no ku mbuga nkoranyambaga yakoreshaga zirimo urwa X rwahoze ari urwa Twitter Gatabazi ni umwe mu bahoze bakoresha cyane uru rubuga kurikirwaho n'ababarirwa mu 193,000 ndetse nk'umwe mu bagiye bahabwa imyanya ikomeye mu buyobozi bw'igihugu yakundaga kurwifashisha asubiramo umwe mu butumwa n'inama Perezida Paul Kagame yagiye aha Abanyarwanda mu bihe bitandukanye biciye mu mbwirwaruhame ze ibyenzura bwiza yakoze byerekana ko Jean Marie Vianney Gatabazi aheruka kwandika ubutumwa ubwari bwo bwose kuri X kwa 20/2023 icyo gihe yashimiraga Perezida Paul Kagame wari wahaye imbabazi abaherukaga kwitabira umuhango wari wiswe uwo kwimika umutware w'abakono waherukaga kubera mu Kinigi aha ni mu karere ka Musanze
Gatabazi icyo gihe yagize ati mwarakoze nyakubahwa perezida wacu Paul Kagame kunama impanuro no kudukebura mutwibutsa umurongo twahisemo nk'abanyarwanda wo kubaka igihugu gishingiye ku bunyarwanda national identity tuyobowe n'intekerezo ya ndi umunyarwanda Rwanda spirit iyo sano muzi iduhuza twese yunze mati nyakubahwa perezida Paul Kagame imbabazi mwaduhaye tuzazubakiraho turwanya byimazeyo ikintu cyose cyashaka gusenya ubumwe bw'abanyarwanda kuko arizo mbaraga zacu tuzaharanira kandi no gukebura uwo ari we wese washaka kujya mu mitekerereze ishingiye ku dutsiko GBU abundantry uwo munsi kandi Gatabazi yasubiyemo amagambo perezida Kagame yigeze kuvuga agaragaza ko guhitamo ndetse guhitamo neza nabyo ntabwo bihenze ni ibintu ubanza ukisaba wowe ubwawe mbere yo kugira icyo ukora mu bigaragara nuko urubuga rwa X rwa Gatabazi rwari rugikoreshwa kugeza kwa 25 Nyakanga yakoraga repost y'ubutumwa bw'abandi bantu mbere yo gusa nuruvaho burundu kuva icyo gihe kandi nimero ya telefone ya Gatabazi yahisiva ku murongo burundu sayine zuzuye zo kuri uyu wa mbere tariki ya 25 Werurwe ubwo umunyamakuru wa Bwiza yahamagaraga iyi nomero yasanze itarasubira ku murongo Gatabazi yabafungiwe ahatazwi ni ikibazo gikomeje kwibazwa n'abantu benshi amakuru ahurizwaho n'abantu benshi avuga ko Gatabazi wanigeze guhagararira ishyaka FPR inkotanyi nk'umukandida mu nteko ishinga amategeko yabafunzwe n'amakuru anemezwa na bamwe mu nshuti ze baganiraga nawe nubwo ntawemezaho yabafungiwe kugeza ubu amakuru y'ifungwa rya Gatabazi cyakora nta rwego na rumwe muzibifitiye ububasha rurigera ruyemeza yemwe n'ibyaha yabamaze amezi 8 akekwaho ntibizwi Gatabazi yaba yarakozweho no kujya kwimika umutware w'abakono nabyo nibyibazwa Gatabazi byamenyekanye ko ari umwe mu bakomeye bitabiriye umuhango wo kwimika Kazoza Justin wari wahiswemo n'abakono bagenzi be ngo ababere umutware kuri ubu nawe Kazoza utakigaragara mu ruhame mu bandi byamenyekanye ko bitabiriye uyu muhango harimo abasirikare batatu ubo ku rwego rw'abakoloneli ndetse muri Kanama umwaka ushize Perezida Kagame yatangaje ko umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda General Mubaraka Muganga yamenyesheje ko bafunze Gatabazi nk'umwe mu bari abanyamuryango bakomeye muri FPR inkotanyi ntibizwi niba yaba yarahawe igihano gisa n'icyabo mu gushyingo 2022 nibwo Gatabazi Jean Marie Vianney yirukanwe na Perezida Paul Kagame muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu asimburwa na Musabyimana Jean Claude kugeza ubu ukiyoboye Gatabazi ubwo yari amaze kuvanwa kuri uyu mwanya yanditse ubutumwa burimo ubusaba imbabazi Perezida Paul Kagame kubw'intege nke yemeye ko ashobora kuba yari yaragiye agaragaza amwizeza ko yiteguye kwiga no kwikosora uyu mugabo wagiyeho avugwaho andi makosa menshi kandi imbabazi nk'izi yazisabye muri Gicurasi 2020 ubwo umukuru w'igihugu yamuhagarikaga by'agateganyo ku nshingano za guverineri w'intara y'amajyaruguru yari afite ngo abanze akorweho iperereza ku makosa yakekwagaho ni byinshi bigenda byibazwa ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino abantu benshi bakomeje kwibaza irengero cyangwa aho Jean Marie Vianney Gatabazi yabaherereye gusa hari amakuru yigeze gutangazwa avuga yuko Gatabazi yaba yarahamagajwe na Ribu akagira ibyo asobanura cyangwa akagira ibyo abazwa kubigendanye na biriya bari barimo byo kwimuka umutware w'abakono gusa hari andi makuru yavuze yuko yaje kuza kurekurwa ariko nyuma y'ibyo byose nyuma y'iyo nkundura y'abakono ubaka kanya nawe uzaho Gatabazi aherereye ndetse n'uwo Kazoza nawe wari watowe nk'uhagarariye abakono nawe
ntabwo byari byamenyekana neza amarengero ye. Ni mu gihe twababwiye yuko abasirikare bo ku rwego rwo hejuru bagaragaye muri iki gikorwa cyo kwimika abakono, nabo byatangajwe yuko batawe muri yombi, bakaba barahise bafungwa. Nyemerera tube dusubikiye ahangaha ku bindi bigendanye n'ibya Gatabazi Jean Marie Vianney cyangwa n'abandi bari bari kumwe mu muhango wo kwimika abakono. Turakomeza kubibacukumburira, tugomba kuyibagezaho amakuru yose agezweho yo kwizerwa. Nta handi uzajya uyasanga, ni hano kuri Rwanda Breaking News. Turabakunda cyane, gusa namwe tuzi neza yuko mudukunda, niyo mpamvu duhurira hano.